Ibitangaza kuri twe ntacyo bivuze. Nicyo kiganiro tugiye kuganira muri aka kanya. Ibitangaza kuri twe ntacyo bivuze. Kuri twebwe abadivantisite twize bihagije kutubwira ngo amazi y'umugisha se bishatse kuvuga iki? Kuri twe ntacyo bivuze, ntibinabaho. Kuko bibaye rero uko bimeze, hari abantu benshi batazabona kuri ya mazi y'umugisha. Benshi batuye isi yazabonwaho nande se? Yaba yavuye he se? Yahawe umugisha nande se? Kuri twe abadivantisite ntacyo bivuze. Ni ikinyoma. Amazi y'umugisha aba hehe? Amazi y'umugisha yahawe umugisha nande? Ntabwo ibyo bintu tubyiza. Ngo isanduku y'isezerano, ngo njye nagiye muri Isirayeli ngo ntanga komande ngo bankore isanduku y'isezerano, akikora akaza aje kubeshya abanyarwanda ngo dore isanduku y'isezerano ya Mose, bakagitereka imbere hariya kuko gitatswe amazi ya zahabu. Ibyo ni n'ibintu waha komande abashinwa bakabigukorera, bakigana baba marayika uko babaga bateretse ku mutemeri ku isanduku, yewe ubasha kugashyiramo n'inkoni ya Mose na manu uko ubishaka, ibyo ushaka byose ugashyiramo, ukaza ukabeshya abantu ngo ni isanduku y'isezerano. Ikaba ikintu cy'ibitangaza gikomeye cyane, wumva ko cyaguhesha agaciro mu bantu, mu myizerere, cyajyana abantu mu ijuru. Kuri twebwe abadivantisite ibyo ntacyo bimaze. Ubutaka bwo mu mva ya Yesu, umuntu akavuga ngo njye niwe mvuye muri Isirayeli ngo inshuro ebyiri, ngo najyanye y'abantu, ngo njyanaho n'abandi, ngo nagiye gukora urugendo, ngo nyura aho Yesu yanyuze, ngo aho Yesu yaguye, ngo ndinda ngera mu gituro cye, ngo naseseyemo banyereka neza aho yari aryamye, ngo nanjye naraharyamye, ngo dore narikuyeyo n'ubutaka bwo mu mva ya Yesu. Ngo buno butaka burakaze cyane. Ubarize Bibiliya, mwize Bibiliya musanga ko umuntu kuba yarazanye ubutaka bwo mu mva ya Yesu, icyo nacyo ari ikintu cy'igitangaza. Ibyo nabyo tugomba kubikosora bikavaho. Amazi ya Yorodani, ngo muri Yorodani aho Yesu yabatirijwe, amazi yayo ngo azajya bahaho. Numvaga kuri radiyo umupasiteri kuvuga ngo amazi ya Yorodani ngo yarayazanye, ngo ni amazi y'ibitangaza, ngo bayabahe. Biriya byose muzi imvo n'imvano yabyo, biriya ni ukutiga. Abantu bananiwe kwiga bakirwa bari kujya gusirimba, bakirwa basirimba mu rusengero. Pasiteri nawe baravuga ati ubwo babyinnye barushyirika bapfunyikire, barananiwe. Bano bantu bakeneye uwabaruhura, ati ni ukubakorera ibitangaza. Nyamara kuri twebwe ibitangaza ntacyo bivuze. Birababaje kubona natwe twaritwaye nk'abandi banyamadini batagira Kristo, ntibagire n'ibyiringiro. Birababaje kubona twaragiye tukiyunga nabo, rimwe na rimwe tukajya n'iwabo gushakirayo bya bitangaza byabo kubera kubura ibyiringiro. Babuze umwuka w'ubuhanuzi wari kubaha ubumenyi bubatera gusoma no gusobanukirwa. Bahitamo guhimba umwuka wo kuvuga indimi, umwuka wo gutitira, umwuka wo gukora ibitangaza. Maze abahanga si ukubatumaho ngo muze babasengere karahava. Niko byagenze. Bamaze kubona nta mwuka w'ubuhanuzi bafite, bahisemo kuhimba umwuka wo kuvuga indimi, umwuka wo gutitira n'umwuka wo guhanura. Bahanura ibintu bitabaho, bitazigera biba, bizahora bibakoze isoni. Bahanura ibintu bizahora bibakoze isoni, bitazigera biba. Ubundi bajya guhanura ibintu bya politiki batarayitumweho, ubundi baragenda bahanura ibintu bitabaho, ubundi basengera abarwayi. Ninde muntu bari nta n'agaciro bifite, ibintu bitazigera bibaho. Bazabikora byose bari kubeshya ngo ni mu izina rya Yesu, kubera ikintu kimwe cyo kubura umwuka w'ubuhanuzi wari kubaha ubumenyi. Bari kwiga ukuri, bamara kumenya ukuri bagasobanukirwa. Bamaze kubona rero ibyo bintu bibananiye, bahitamo guhimba umwuka wo kuvuga indimi. Umuntu w'umugabo wize, hahandi barambwiye, sinzi umuntu wambwiye ngo ibutare, ngo kera nimba ari kera nimba na vuba, ngo haranditswe ngo c'est ici où ça sort les têtes bien faites. Umuntu, quelqu'un qui a étudié là-bas, c'est ici où ça sort les têtes bien faites. Ukaza nawe ugatitira ukabeshya ngo uri kuvuga indimi,
kuri radiyo yumvwa na miliyoni 12 z'abanyarwanda, ngo Black Tani sorogoro ngo boroboro ngo tipira azaza ngo sago Jerusalemu ngo Black Tani ngo Imana iravuze ngo mwese ni mwihane, ngo bri poto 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 ngo mwese muzahanwa. Uri umuntu muzima wize ukarangiza lisansi igihugu kikakwemera ukajya kuri radiyo y'igihugu ngo ubwo ukemeza ngo uri kuvuga indimi? N'umusazi wanze atakora ibintu nk'ibyo. Barangije baratitira. Nta namwe muri birane nabona Yesu yaratitiye, kuko we yakagombye kuba yaratitiraga cyane, kuko umwuka w'Imana yamuhoragamo. Intumwa ze sindabona ahantu zatitiye, kandi umwuka w'Imana yarazihoragamo. Ariko uyu munsi wa none kubwo abantu kubura Imana, kubwo abantu kubura ijambo ry'Imana, bahisemo gufata hari ubwenge bahasije ubucucu. Ahagiye ubucucu bahashize kutakaza equilibre, indangagaciro. Umuntu w'umugabo atakaza indangagaciro, agakubita ururimi mu kanwa we kuvuga indimi. Umuntu w'umugabo abura igihagararo kimuhagarika, ngo aratitiye ngo umwuka aramufashe. Koko ibyo bintu ni no gutakaza icyubahiro kuri twe mu ndangagaciro z'umunyafurika z'umunyarwanda. Ni ibintu uwo mwuka agenda arobanura, afata abantu bari mu idini rimwe. Uwo mwuka kuki adafite abayisilamu, kuki adafite abagatolika? Ntabwo ari Imana basenga, si Imana yo mu ijuru, si data wa twese. Kuki uwo mwuka ataza kubigaragarizamo ngo abatsinde abakonvenke? Uwo mwuka azahora afata bariya abantu bo muri turatu ni ibinyoma mwabeshywe n'abapasiteri banyu kubwo kutagira inyigisho zihagije za Bibiliya. Kuko baramutse basomye Bibiliya ku buryo buhagije bagira isoni. Kandi inshuro nyinshi uzarebe hatitira rubanda, ariko babesikoro bamwe barya za miliyari, babesikoro bamwe bagenda muri za ravafo, bamwe bagenda muri ya majipo ateye ubwoba, ntabwo bajya batitira ku byabakoze isoni. Ubu waba umuzi ko uzahagarara imbere ya minisitiri runaka, uzahagarara imbere ya nyakubahwa, rimwe ukititiza nangwa ukavuga ngo baratapata ngo nyabanyakubahwa muri hano mwese, ngo Imana yavuze ngo bro ngo pratique ngo sekuri bata ngo ba. Ibyo bintu wabivuga uri umuntu w'umugabo, uruzi uhagarariye iryo dini ryawe ry'ibipindi. Umunsi umwe uzajya imbere y'abanyakubahwa, rimwe akubonye isi kuvuga ibintu nk'ibyo uri gutitira, wazongera kumuhagarara. Ariko kuko uzi ko nawe icyo kintu mutagikora, wabitoje ba rubanda rugufi, nibo birwa bakora ubwo bwesikoro ngo ubwo umwuka yabuzuye. Umwuka rubanura abo yuzura. Umwuka w'Imana ajya mu bantu bose agatekana gukora ibyiza ku bantu bose atarobanuye ku butoni. Uwo mwuka ubatitiza si n'umwuka uva ku Mana, ibyo ni ibyanyu. Umwuka wo gukora ibitangaza, uyu mwuka wo gukora ibitangaza, abantu bamaze kubona babuze ukuri, babuze icyo bazigisha abantu, batangiye kubeshya abantu ko bafite imbaraga zikora ibitangaza. Birafata. Ikibabaje, Satani agiye kubaha izo mbaraga, noneho babikore bya nyabyo. Maze abahanga si ukubatumaho ngo nimuze babasengere karava. Bamaze kubabeshya ko batitira, ko bavuga indimi, ko bakora ibitangaza, babatumyeho muragenda. Ntabwo kwizera Imana, ntabwo twizera Imana kubera ibitangaza, ahubwo tubiterwa n'urukundo yabanje kudukunda itaranaturema tutarabaho. Ntabwo Imana tuyikundira ibitangaza ikora, Imana tuyikundira ko yadukunze itaraturema. Icyo nicyo cyonyine gituma tugomba gukurikira Imana. Wiza kuncuka no kuntesha igihe ngo ninze nzabona ibitangaza, wiza kuncuka ngo ninze nanjye nzuzura umwuka mvuga indimi, wiza kuncuka ngo ninze ngo simbize ngo nzatitira. Oya, njyewe nimbanze menye urukundo Imana yankunze, ndurusoro Imana yasanze nigaragura mfite nuzuye ivata mu maraso, nigaragwa inkuramo iranyuhagira ingira uwo ndiwe. Urwo rukundo yabanje kunkunda, Imana yankunze ikambabarira amafuti yanjye. Urwo rukundo nirwo runtera kuyikunda. Ntabwo nkundira Imana ko inkora ibitangaza, ntabwo nkundira ibitangaza, ntabwo ariyo siyo mpamvu yo kwizera kwacu. Abo ni ibitangaza, ni ibishuko by'abanyantege nke Satani azabashoza. Imana ikora ibitangaza, Satani nawe akabyigana agakora ibindi. Iki nicyo kintu kibateye n'ubwoba, nicyo kintu abantu bagomba gusobanukirwa nacyo. Imana ikora ibitangaza mu bimenye, kuko Imana kuva yaba Imana izahora ikora imirimo, kandi iyo mirimo y'Imana idutangaza. Imana izashira inyenyeri mu kirere, ubone ni imirimo y'Imana itangaje. Imana izahanika izuba mu kirere ntirigwe, kandi niryegereza isi ngo ryitwike ikongoke. Ni ibitangaza by'Imana. Imana niyo yabwiye abantu ngo muzabyara mwororoke. Na n'ubu icyo gitangaza cy'Imana cyo kubyara kiracyabaho.
ariko barakubwira ngo rimwe nujya kuraguza kwa satani, satani nawe azatereka abana mu nda yawe babyare. Ibyo nta gitangaza. Imana ikora imirimo yayo ikomeye, na satani nawe akigana imirimo nkayo. Satani afite ubushobozi bwo guteza indwara, kandi afite n'ubushobozi bwo kuzikiza indwara yateje. Icyo nacyo mukimenye. Nababwiye ngo mwakomeje kubeshya ko mwuzuye imbaraga y'Imana, mukomeza kubeshya ko muri gukora ibitangaza. Ibyo satani mwabibeshyaga bahagaze iruhande. None uyu munsi wa none satani agiye kuza abahe kuri izo mbaraga. Satani aguha ubushobozi uteza indwara. Muri Afurika y'Epfo birahari, ariko nuko bamwe bagiye babavumbura. Babaga bambaye tuno tumashini tumeze nk'inkoni z'abapolisi bo muri Amerika no mu Buraya, bagutungana ngo bagukoza amashanyarazi akagufata. Ubwo rero abapasiteri baragiye barazigura bazambarira ku makoti, ati nimunzanire abantu hano imbere. Akagenda paga bayakije buto, akagenda kuri abantu b'abapingayi b'abakire b'abamiliyoneri bari bapinze bagahagarara aha ngaho ngo ari kubasengera. Akagenda akamurambika akaboko ati pa, amashanyarazi akaba aramukubise hasi akigaragura. Abantu bati ntibishoboka. Akavuga ati njyewe imbaraga y'Imana yankubise, bamujyanye ku bitaro yaguye muri koma. Ati imbaraga y'Imana sinzonye. Madamu genda ufate kontake z'imodoka uzihe pasiteri, uriya ni umukozi w'Imana. Madamu genda ufate konti miliyoni 10 zari ziro zose uzimuhe, uriya ni umukozi. Kuko imbaraga yankubitishije yari imbaraga nyinshi cyane. Kumbi ni imbaraga z'amashanyarazi babaga bambariyemo imbere, twatuma ntibabavumbe se, ntibahora babakoze isoni se. Satani afite ubushobozi, ariko ahubwo ubwo ni ubukoryo, ubwo ni uburiganya, ni ubwesikoro. Satani azihindura nka Yesu. Satani afite ubushobozi bwo guteza indwara, kandi Satani afite ubushobozi bwo gukiza za ndwara yateje. Ibyo nabyo Satani azabikora muri ubu bugingo, bitangaza abantu batangare kandi batungurwa. Kandi ibyo byose Satani ntabwo azigera abikora ngo mbikoze mu izina rya Satani. Oya, mbikoze mu izina rya Yesu w'i Nazareti, haguruka ugende. Mu izina rya Yesu w'i Nazareti, abapfuye nibazuke bose, abawe bose. Satani umukozi wa Satani azajya ahura n'abantu bagiye gushyingura, ati mushyire hasi. Mu izina rya Yesu uyu muntu nakanguke agende. Hari ikintu muzahita mufatwa. Kandi barababwira ngo Satani igihe kizagera yambare ya shusho, ya foto ya Yesu, aze ku isi aze gukora ibitangaza. Yambaye uko Yesu bamuberetse ku ifoto. Iriya ni ifoto ya Satani twahawe. Iriya rero kuri komba finale, ku ntambara iheruka, Satani azambara iriya pica, aza akora ibitangaza ku isi. Ibyo mwari mubizi se? Uyu munsi rero abakozi be bari ku murimo. Iyi Satani azabaha imbaraga bateza indwara. Satani abaha imbaraga bazikize. Satani azi ko urwaye. Satani azi ko urwaye. None agiye kukwima kwihangana. Dore agatega bisi bazahura nako. Satani azi neza ko urwaye, kandi nimba urwaye, Kristo yatwigishije ko mu burwayi tugomba kwihangana, mu burwayi tugomba gushima. Kristo yatubwiye ko nta rira na rimwe rigwa hasi, nta gitonyanga kirira kitura hasi Uwiteka atakizi, nta n'umusatsi wo ku mutwe wacu watuma Uwiteka atawuzi. Uwiteka yavuze ati mwihangane, mu burwayi turi kumwe, mu bigeragezo bikomeye turi kumwe, nta na rimwe nzigera mbatererana. Mwihangane. Ati kandi ntimutinye Satani wakwica umubiri, ahubwo mutinye Uwiteka. Wijya kuraguza. Satani yakwimye kwihangana, wijya mu barozi, wijya mu bapfumu, wijya mu nzira zabujanijwe n'Uwiteka ngo nuko warwaye. Muri izo nzira ugiye guhuramo na Satani, kandi Satani ugitunguka ku irembo, Satani arakubwira ati uje gukora icyano, uje gukora icyano, uriya muntu wawe ko arwaye umusize ku karago, none uje kunda. Satani aba yahabibonye. Satani azi ko urwaye, Satani azi ko urwaje umuntu. Satani byose Satani arakwiga. Satani murahorana, ahora iruhande rwawe. Satani ujya kugera ku mupfumu, umupfumu ikigirwamana cye cyamubwiye ko ufite umuntu urwaye. Satani maze umupfumu nawe yamara kugukubita ayo magambo, ati usize umurwayi mu rugo, uje gukora iki? Uti yamaye nka data, uti no ni Imana. Ngo hari igihe kigeze cyangwa ngo sinzasengera mu Badivantiste. Kubera iki? Nta Mana ivuga bagira. Ntabwo nasenga hano batagira Imana ivuga. Imana ivuga. Imana ivugira mu byanditswe byera. Imana ivugira mu byo yaremye. Ntabwo Imana ivugira mu bapasiteri b'abesikoro. Ntabwo muhora mwumva abantu ubukozasoni, abantu bagiye bakubwira isoni kubera ibintu byo kubeshya, kubera abantu babahanura ibintu by'ibinyoma gusa. Ntabwo Imana ivugira mu mabandi, ntabwo Imana ivugira mu batekamutwe. Satani azi neza ko watinze kubyara, none agiye kukwima kwihangana. Satani byarabizi. Satani wahuye n'ikigeragezo cyo kubyara kubera impamvu runaka.
kubera impamvu runaka. Ibyo bibaho mu burwayi, bibaho mu gihe cyo kwihangana byose, kuko urubyaro ni umwandu uva ku Uwiteka. Ibyo ni uko icyo Satani agiye gukora, ni ugukwima kwihangana. Maze rero Satani namara kukwambura kwihangana, aragucisha mu nzira za panya. Urajya kugera ku mupfumu, Satani ahita akwira ati kuki mwatinze kubyara? Ariko ati kuki mwatinze kubyara? Ati buriya mwafite. Kandi Satani abikubwire uvuge uti njyewe nari umuntu utuye hehe, Ikibungo, Ikirehe, none ndi Cyangugu mu Bugarama. Aha nibwo bwa mbere nahagera, nibwo bwa mbere nagera aha. Uyu muntu anzate yambwiwe n'iki? Ibi uno muntu afite Imana ivuga, afite Imana ivuga. Ahita guca 500 uhita ubimuha, kuko afite Imana ivuga. Kuko ikigirwamana nicyo cyaguhagurukije. Wabuze kwizera, umaze kubura ukwizera uteye intambwe uti ngiye kujya mu barozi no mu bapfumu. None genda, none ibyago byawe urahura n'abapasiteri b'abesikoro bakuye ko baragusengera mu izina rya Yesu. Nurangiza bazana agaseke ushyiremo 1,100, ushyiremo 200. Ibyago byawe wowe wagira ngo ni byiza. Ibyago byawe ukubitane n'ufite imbaraga za Satani, koko utwite ubyare, ugiye ngo bivuye mu ijuru ku Mana. Baravuga ngo Satani azateza ubugumba, abantu bagiye kumuraguzaho. Satani azateza ubugumba, narangiza abakozi be. Erega habaho ikintu bita ubupfumu bwa Kristo, nibwo bugezweho. Abantu bagakora ubupfumu mu izina rya Yesu kuva na kera. Ubupfumu mu izina rya Yesu bamubeshyera. Usibye no gukora ubupfumu mu izina rye, hazaza n'umupfumu umwiyitirira. Satani azi ko watinze kubaka urugo, none agiye kukwima kwihangana. Uri umukobwa washatse umugabo, Satani ari kukureba amaganya yawe. Iyo usenga, Satani abateze ugutwi, abareba amaganya, ibyo uri kwatura, abareba agahinda ufite. Ubuzima bwa buri munsi Satani abakureba. Iyo uryamye abakureba, icyo ushaka cyose Satani ari kureba agahinda n'umubabaro byawe. Ikintu agiye gukora, agiye kuguteza abadayimoni b'abagabo, agiye kuguteza abapfumu, kuko yarangije kukwiga no kukumenyera, kuko yakwimye kwihangana. Agiye kuguteza baba pasiteri bakora deliverance, bagukorera ubushakashatsi bari kukuderivura. Ngicyo icyo Satani agiye kugukorera. Satani azi ko yakwimye kwizigama, none agiye kukwima kwihanganira ubukene. Ngicyo icyo Satani agiye kugukorera. Satani azi ko yakwimye kwizigama. Ntabwo ujya wizigama amafaranga, ibyo bazakubwira ngo ufite inyatsi, ijambo inyatsi. Satani yakwimye kumenya ubwenge bwo kwizigama, none agiye kukwima kwihanganira ubukene. Ngicyo ikintu Satani agiye kugukorera, kiragukoraho. Satani agiye kukwirukanisha ku kazi. Satani azi ko warangije amashuri ariko ukaba udafite akazi, none agiye kukwima kwihangana. Uzi Satani namara kukwima kwihanganira ko utizigama, akabyita ko ufite inyatsi, azakujyana hehe ujya kwivuza ya nyatsi. Uzi ko uzagarukira he? Yakwimye kwihangana, yakwimye kumenya ubwenge bwo kwizigama. Ikigeragezo cyose duhuye nacyo, Uwiteka avuga ati muzashobore kukihanganira, kizaba kiri ku munzani w'imbaraga zanyu. Satani azi ko warangije amashuri ariko ukaba udafite akazi, none agiye kukwima kwihangana. Ibyo Satani arabizi. Satani akimara kwima abantu umwanya wo kwicara ngo bige ibyanditswe, ngo babaze Paul ngo ibi bihe turimo ni ibihe. Paul yavuze iby'iki gihe, avuga umuntu w'iki gihe, avuga ko isi izaba iri mu kaga, avuga ukuntu umuntu w'iki gihe azaba ameze, ari umuntu n'imico ye n'ukuntu azaba ateye. Abantu bakagombye kwiga Paulo, bakavuga ati Paulo kino gihe wakivuzeho iki? Bakabaza Daniel, ariko Daniel, ubwami n'ubutegetsi bw'isi, isi igeze hehe? Turi mu nyamaswa ya kangahe? Kuri cya gishushanyo umwami Nebukadineza yarose, turi hehe? Turi mu mano nangwa turi mu mutwe? Turi mu gihimbira? Turi ku bibero? Turi mu mafi? Ukabaza Daniel, ukatubwira ukuntu ubwami buzasimburana. Tubwira ibimenyetso bya ya nyamaswa, tubwira ibyayo, dusobanura iby'agahembe gatoya, dusobanukirwa. Bakareba ibi bihe duhagazemo bimeze bite. Bakabaza Yohana umuhishuzi bati, tubwize ukuri, hasigaye iki? Umwanzi yaduteye ubuhenebere bwo kutiga, ngo ibyiringiro byacu bive ku Mana. None dore
yaduteje abakozi be ngo baze baduhe ibisubizo by'ibibazo twari dufite. Nicyo kintu umwanzi yakoze, kutiga ijambo ry'Imana, tugahora dutegereje ibisubizo birava ku bakozi ba Satani baje kudukora deliverance, baje kudukiza inyatsi, baje kutuvura ngo dukire, baje kudukorera ibitangaza. Twebwe nk'abadivantisite, ubwoko bwatoranijwe, ntabwo ibitangaza ntacyo bivuze. Nubwo igihe cyageze kubera kutiga no kutabona umwanya wo kujambura ngo dusobanukirwe, bamwe bacitse intege bakajya kuraguza kuri b'abanyamasengesho, biringiye ko ibitangaza hari icyo byabamarira. Nta kintu biriya bitangaza by'ibinyoma byamarira umuntu utisengeye, utagize kwizera. Nta kintu biriya bitangaza by'ibinyoma byakumarira. Igitabo cy'ibyaduka byo mu minsi y'imperuka, paje y'169, igihamya cya 593, abarwayi bazakizwa imbere yacu, ibitangaza bizakorerwa mu maso yacu. Mbese aho twaba twiteguye ku bw'igeragezwa ridutegereje, ubwo ibitangaza by'ibinyoma bya Satani bizarushaho kwigaragaza mu buryo bwuzuye. Ibyo mwabonye byari iby'igice. Satani azateza indwara zikaze. Satani azajya ajya muri famiye, umuntu yapfuye amuzure. Satani azajya amuramunza kubwira tufite ikibazo ki, mfite ikibazo cy'ubukene, ugiye gutoragura amafaranga, ugera imbere uyatoragure. Satani azabaza ikibazo umukobwa afite, amaze ufite ikibazo kinabuze umugabo, gendera ijoro umugabo ararakurongoye, urarubonye umugabo kurongora. Barakubwira ngo mbese muriteguye ko Satani ibyo byose agiye kubikora. 594, abantu bakoreshwa n'imyuka mibi bazakora ibitangaza, bazateza abantu uburwayi, babakoreyeho ubufindo bw'ubukonikoni, maze noneho babavanemo ubwo burozi, maze bitume abantu bibwira ko abari barwaye bakize mu buryo bw'ibitangaza. Ibyo Satani ntiyahwemye kubikora inshuro nyinshi. 595, vuba aha hagiye kubaho ibyaduka bitangaje Satani azaba yivanzemo. Ibyaduka bitangaje Satani azaba yivanzemo. Ijambo ry'Imana rivuga ryeruye ko Satani azakora ibitangaza, azatuma abantu barwara, maze abakureho imbaraga ye y'ubudayimoni, barebwe nk'abakize. Iyo mirimo igaragara nk'iyo gukiza izabera ikigeragezo abadivantisite b'umunsi wa karindwi. Baragiye guhura nacyo, baranatsinzwe kuko baravuze bati hari ahantu hari imbaraga ikora, hari ahantu barasenga, hari ahantu bakora ibitangaza. Twebwe nta ibitangaza ntacyo bivuze. Twebwe nihanditswe ngo ukwemera kwacu kuri mu Mana no mu ijambo ry'Imana. Kuko ibi bitangaza impamvu twabujijwe kubyitaho nuko twahawe imbaraga yo kuzavuza ibyaremwe, tukiga ubuvuzi, tukiga ijambo ry'Imana, tukamenya ninde uri gukora ibitangaza, ari kubiterwa n'iki, tukamenya kumushungura. Binyuze mu mitego y'uburiganya, Satani ashobora gukora ibitangaza bizagaragara nk'iby'ukuri. Uko niko yiringiraga kuyobya Abisirayeli mu gihe cyo kubaturwa kwabo bava mu Egiputa. Satani ngo azakura n'imiriro iva mu ijuru. Ndashaka ahubwo kugira ngo twirebere kuri iki gihamya cya 605, uburyo Kristo yakoreshaga bwari ubwo kubwiriza ijambo ry'Imana no koroshya imibabaro, akiza indwara mu buryo bw'ibitangaza. Ariko neretswe ko muri iki gihe tudashobora gukora muri ubwo buryo, kuko Satani azifashisha imbaraga ze mu gukora ibitangaza. Abagaragu b'Imana ba none ntibashobora gukora bifashishije uburyo bw'ibitangaza, kuko imirimo y'ibinyoma yo gukora ibitangaza byo gukiza indwara izakorwa ikazitirirwa Imana. Hari ikindi mushaka? Aya magambo nsomye ni mu cya gitabo cy'ibyaduka byo mu minsi y'imperuka, paje y'171, igihamya cya 605. Badivantiste, muhagarare mushikamye. Satani ntazabariganye ngo mwemere ngo bari abantu barasenga, ngo nabo babikora mu izina rya Yesu, ngo nabo ni ukwicara ku gasambi, ngo ni ibitangaza. Bashobora kubikora. Ubwoko bw'Imana ntibuzabonera umutekano wabwo mu gukora ibitangaza, kuko Satani azigana ibitangaza byakozwe. Azabyigana
uko Yesu yabikoraga. Imana ibaho umugisha. Cyabikoze muzakomeze musome kino gitabo, muzasome mugeze ku gihamya cya reka nkibasomere cya 609. Vuba aha cyane tugiye kugerwaho n'ubushukanyi bukomeye buheruka. Antikristo yiteguye kwerekana imirimo ye y'agatangaza tubireba. Ubushukanyi buzasa n'ubwegereye ukuri ku buryo ari nta kindi cyabisobanura uretse ibyanditswe byera gusa. Ibihamya byo mu byanditswe nibyo bizifashishwa ngo hageragezwe buri buhamya na buri gitangaza. Mbahaye intsinzi. Usibye handitswe ngo ubuhamya bwo mu byanditswe nibwo buzajya bucira urubanza buri muntu wese wiyitira izina rya Kristo, buri gitangaza cyose cyakozwe, buri murimo wose wakozwe. Muntu utaziyambaza ijambo ry'Imana ntabwo uzabasha gutandukanya ibya Satani n'ibya Mwuka. Ariko baratubwiye ngo abakozi b'Imana bazirinde kujya kubwiriza, bazirinde mu mibereho yabo nk'itorero, muzinde kuba nibaze mu bakorera ibitangaza. Oya, ngo tuzifashisha uburyo bwo kuvuza ibyaremwe, naho bw'ibitangaza ngo n'abakozi ba Satani nibwo buryo bazifashisha muri iyi minsi y'imperuka. Nshuti zanjye, ngiki ikiganiro cyo muri mugoroba kuri televiziyo Imbuzi iheruka. Nimero zanjye ni 07 88 75 64 50. Imana ibahe umugisha.